Blazer Wanda. Yego. Yego Habima. Ngo iki? Warumbwiye ngo iki ko ntari nkumvise neza? Nimba utumvise byihorere sinjya mvuga kabiri. Kubera iki utavuga kabiri? Niko? Halo? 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 Dareka kuntesha umutwe nibere muri ambotiyaje. None se kuki utakwishyura mitiweli wa mugabo we? Mitiweli se nagato. None se mitiweli nayo nzatanga. Ntabwo uzi ko ari inshingano zawe. Umuturage. Nayo nzatanga mitiweli nimba umbabaye uzayinangire. Kubera iki utazayitanga? Kubera iki utazayitanga? Kuko ntayo mfite. Arayo ufite se ngungurize? Ayo ufite ngungurize nzayakwishyura. None se ntabwo ushaka kuvuza umuryango wawe? Uzabihorere bapfa narimbise mwashatse mukabyira n'irihari nimba apfa nzabashyingura. None se ubwo urumva ibyo bintu usubiza koko bikwiriye umuntu w'umunyarwanda usobanutse nkawe? Cava muri ibyo ngibyo byo byihora. Reka kuntesha umutwe. Ariko ubundi ukubajije uramuzi cyangwa ntawe uzi? Abakubajije urabazi cyangwa ugupfa gusubiza uko ushaka. Uwo ari we wese nicyo mpfa nuko nta mafaranga mfite. Niko nuko usubiza ubuyobozi bw'umurenge. Nibwashaka bari bw'intara. Imiterere ntabwo ari mizima wa mugabo. Samanye mu byihoro umuntu ahangayikiye muri iyi si namwe murimo muraza mubaza amafaranga ubuze nimba nta mfite murajya ubuze nanze kuyitanga nyafite. None se umwana wawe narwara ntabwo akeneye kwivuza? Narwara azapfe bamuhambe. Ubwo se sinakuvuga ko irimbi mwaritanze se ari ubu? Ubwo ni icyo uhisemo? Nibyashaka bizapfe nzabishyingura. Oya uhisemo nabi turabikubaza mu bundi buryo ntabwo ari byo rwose. Ntabwo bikwiye. Blazer Wanda.